Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Muraho neza, mumeze neza, ese murakomeye, na amahoro. Njyewe ni amahoro, peace and love. Om Shanti kuri mwese. Amahoro, na amahoro. Nushatse bavuga shalom, nushatse bavuga peace, aman, n'ibindi. Turabasuje cyane rero mwese muri hano mu Rwanda, abari muri Afrika yose, abari mu bihugu bya Afrika byo hirya no hino nyine byabindi biri kure y'u Rwanda, abari mu bihugu twegeranye cyane ibihugu duhana imbibi n'u Rwanda, basuje by'umwihariko kubera inkuru zirimo kugenda zivugwa, zirimo iziryoshye n'izindi ziri contradictoire ukuntu. Hanyuma nkasuza n'abari ku isi hose bumva runo rurimi, cyane abanyarwanda n'abarundi n'abandi nyine ubwo birumvikana, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari muri Australia, abari muri Europe, abari mu birwa, abari n'abatuye mu mazi wenda buriya ntabwo mbizi. Noneho tukazirikana n'abatakiri muri ubu buzima ariko turi kumwe mu mwuka umwe wo guharanira icyatuma ku isi haba amahoro. Impamvu zabo turi mu mwuka umwe nuko bose tutari mu mwuka umwe, ntabwo ariko buri muntu uvuye hano ku isi yisanga ahantu agira uburenganzira bwo kugaruka kuyobora abari ku isi, abo bita les guides, les anges gardiens, les anges guides n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Mvuga ngo abari nabwita gute, abari nk'umumarayika w'umuyobozi ariko wabaye hano ku isi akayivaho neza, akayivaho atanduranyije, akahasiga inkuru nziza, yagera hariya mu bundi buzima agahabwa igikundiro cyo kuyobora abasigaye ku isi. Iyo rero ugaragaje ko ushaka ubwo buyobozi cyangwa se ko ubukeneye, urabubona byanze bikunze. Yezu Kristo yabwiye abantu bari bamukurikira, aravuga ati mwega ko muzi guha abana banyu ibyiza, mubwirwa n'iki ko data wo mu ijuru atazaho umwuka wera abawumusabye. Nuko bimeze, nukuvuga ngo wenda ahangaha nahise ngenda nyine murabizi ko nge mfatiraho. Ahangaha no kuvuga ngo abantu benshi nyine bazi ko icyo bagomba gusaba bagisaba data wa twese uhoraho, ariko nta mwami utagira abantu bamukorera. None se mwemera gute ko ku isi Imana hafite abakozi? Imana ifite abakozi ku isi ariko ntimwemere ko ifite abakozi no mu ijuru. Murumva mutabamwinyuraguramo ngo abo bantu bari hano ku isi biyisa abakozi b'Imana, muzacunge neza niba badashaka kubakura ku bakozi nyakuri b'Imana bakora mu buryo bw'umwuka. Donc ukaba uri hariya ushobora guhamagara uwahora umubyeyi wa hano ku isi, kubera ko nyine barakubwira ngo ibyo bintu bigiyemo ngo byaba ngo ari uguterekera, ngo no gusenga imyuka mibi, ngo no kwihuza n'imyuka mibi. Yigo nyine kugira ngo utihuza n'icyo ngicyo bise imyuka mibi, icyo bise imyuka mibi utihuza nacyo, wamara kwihuza nacyo ukabacika. Icyo nicyo kibazo bafite, kuko niba dufite Bibiliya itubwira ko Yesu yajyaga gusenga hakaza Mose na Eliya iruhande rwe, none se usobanura gute ukuntu uyu munsi wowe uramutse usenze utabona Mose na Eliya iruhande rwawe? Cyangwa ntihareke kuza Mose na Eliya? Umubyeyi wawe wakubyaye wakwifurizaga ibyiza ngo yarasinziriye da? Njyewe ntabwo ababyeyi banjye basinziriye, ntabwo ababyeyi banjye basinziriye, kandi barasinziriye ku bw'umubiri ariko barakangutse ku bw'umwuka. Yego, wenda abantu benshi ntabwo bakunda umuntu wivugaho cyane, ni nabyo kandi koko, kuko hari igihe twivugaho ibyo wivuzeho umwanzi akabikoresha mu kugusenya. Ariko njyewe mugwiza uri hano, impamvu nemera ibyo ngibyo nuko ndi umuntu udasanzwe. Ntabwo ndi surnaturel, ntabwo ndi ikimanuka, ushatse wanabyumva gutyo. Ariko iyo nkurikiye inkomoko yanjye n'ahantu naturutse, nsanga ndi umuntu udasanzwe. Njyewe nkomoka mu bantu bitwa abasuka. Ubwo nsaba n'abantu b'abasuka bakwiragiye mu gihugu. Nihagira umuntu ureba iki kiganiro ari wo mu muryango w'abasuka, uzaze twiyibukiranyirize, tugire ibyo twibukiranye.
mu muryango w'abasuka ubwo nyogokuruza wanjye ari umucyabakazi, hanyuma bakavuga ko bamwe mu miryango yabo bari abantu b'abiru bari bazi byinshi ku bijyanye n'ubwiru bw'ubwami, ubwiru bw'umuryango nyarwanda n'ibindi. Bari batuye aho bitaga Kigali, mu murenge wa Kigali. Kigali we akavuga ko ari ngo muri Kigali ya ruguru, sinzi ukuntu yabivugaga nyine iyo twabaga tuganiraga yatubwiraga ko yavugaga muri Kigali cya ruguru. Ikindi ni ikira hanyuma umubyeyi wambyaye, umubyeyi watanze intangabuzima yavuyemo njyewe akomoka mu mubari wa Kabeja. Ubwo abumva ikinyarwanda cyane muri buze kumva icyo bivuze. Rero tukaba twari dutuye Kacyiru ku gasozi Kabiru. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo ndi umukobwa w'izuba, mujye mubifata gutyo nyine. Ubwo igihe nikigera nzabasobanurira kuba umukobwa w'izuba, cyangwa se kuba naramaze gusobanukirwa ko ndi umukobwa w'izuba. Nawe uri umukobwa w'izuba, nawe uri umuhungu w'izuba, niko bimeze buriya. Buriya nyine twaranyazwe, ariko ntabwo bizakomeza kuriya, ntabwo tuzakomeza kunyagwa. Iwacu rero nyine nge namenye ubwenge bari baramaze kuva aho bari batuye. Uyu munsi hasigaye hari ikigo cyitwa Presidence Urugwiro, harani iwacu aho bita ku Karukamba, aho niho nkomoka. Iyo niyo mizi yanjye. Impamvu mvuze imizi nuko ngiye kuvuga imizi, ngiye kuvuga ibintu bijyanye n'imizi n'ubundi. Roots. I'm a Rasta woman, you see. Tujye twisekera twikomereze, igihe kizagera isi izadusubiza ibyacu twambuwe. Ibyo ngibyo nimvuga ngo ibyacu twambuwe, nimwumve njyewe ku giti cyanjye. Muzajye mwumva Afrika, muzajye mwumva isi yarambuwe. Isi yarambuwe, ariko ntabwo ariko bizakomeza. Ntabwo isi izakomeza kwamburwa, kuko umuremyi wayo arahari. Ni umubyeyi watubyaye, watwibyariye. Hanyuma abana b'ibibyarwa bazamburwa, abana b'ibibyarwa bazakurwa ku byo biyaturiraho, cyangwa se biyitirira, ku byo abana b'ibibyarwa bazakurwa ku byo biyitirirwa, bisubizwe ba nyirabyo. Niko bimeze. Igihe bazaga bakuruza akabuno, igihe bazaga bafite imyuko icira umuriro, bafite imibiri nk'iyimpinja, nta wari ubatumiye. kandi icyo gihe ntabwo bigeze donc baje nk'abashyitsi bitumiye, ntibasubirayo. Ubu ngubu rero ni ukuvuga ngo ni ibintu ni bibiri. Kimwe cyo ni ugusubira aho bavuye, cyangwa se bagashyira agapira hasi, bakareka gukoresha, bakareka kwica abantu urubozo, bakareka gukoresha igitugu mu byo bakora. Uko deja ibyo bamaze kwakimira, ils ont assez amassé, ils ont assez amassé. Byabakagombye kubona no babikoresha mu gutekereza ukuntu umunyafrika yagira ubuzima bwiza, aho kugira ngo bakomeze kumwambura bikungahaza kandi mu bitari ngombwa. Sinzi niba nageze kure, sinzi niba tukiri kumwe, ariko ndashimira cyane abantu mwese mushyigikira no rubuga, abantu tubana umunsi ku wundi. Iyo ngarutse nubwo nyine ubuzima buba butanyoroheye, bikaba ngombwa ko mukanya nkatiraha, mukandi kanya nkakatiraha, donc nkajagarara ku buryo sigara nsandaye, nkatekereza gakeya kuri ibi bintu. Ariko ibi bintu ubundi niwo navuga ko niwo muhamagaro wanjye. Ubundi nibyo nakagombye kuba mbamo, nk'abitwa ba Mutunde, abitwa ba Anta Diop, wenda bo bagize n'amahirwe yo kujya kubyiga mu makaminuza. Ariko ubu nibwo buzima nakagombye kuba mbamo, sinjagarare. Sinjagarare, sinsandare mu bindi bitari ngombwa. Naho tugiye kureba ikintu ubushize nababwiye ngo Kabuyenge, babwira ngo na Metreya nirinda kubivugaho ibintu byinshi, kubera ko ino nzira tunyuramo ukuntu imeze ni nk'uko umuntu ugiye kurandura iteke, umuntu ugiye gukura iteke. Kuko mu Kinyarwanda buriya turimo kwirukana imyuka mibi dukoresha ijambo kuka.
gukuka cyangwa se icyo kintu gikuke kivanwaho kiri. Ngo iyo ugomba gukura iteke cyangwa umwumbati cyangwa ikindi tubercule mu butaka, ntabwo ufata isuka ngo ugende upfe guhonda gusa, wabitemagura, kandi ubitemaguye nyine wawe ubiteshera agaciro. Biba byiza iyo ujyanye agasuka buhoro buhoro ukagenda usesa ukuraho agataka, ukabanza ukanapima ubunini bw'icyo kintu ugiye gukura, ubunini bwacyo. Wamara kubona ubunini bwacyo ukongera ugasesa agataka, ukongera ugasesa, hanyuma ukazana nyine cya kintu ukabasha kukidetekta neza. Iyo maze kukidetekta neza nibwo umenya ukuntu ukivana muri bwa butaka. Abakeneye ifu bakayibona, abakeneye icyo kiryo nyine bakakibona, icyo gikoro, uwo mwumbati, iryo teke. Niko bimeze nibi nabyo, niko bimeze. Ntabwo nshobora kuzanga ngo mitembe bwa ngo kabuyenge niki, ntabwo nshobora kuzanga ngo mitembe bwa ngo metreya niki. Ngomba kubanza ngapima n'ubwenge bwanyu, cyangwa se mwiteguye gute kubivugaho. Ndababwiza ukuri ko abantu bose twabyirukiye rimwe muri za 90 bumvise ayo magambo ko ari abiri, metreya na kabuyenge. Urumva baranyandikira imbere inyuma mu gikari bakambwira ngo uziko ibyo bintu koko twabyumvise, ariko ntawe urakambwira ati kabuyenge ndumva ari iki. Nugusinzira se. Kabuyenge nyine nawe byumve, kabuyenge ni akabuye gato, petit pierre. Ako kabuye gato rero kagomba kuza kabuza abantu uburenganzira bwabo mu buryo bwose bushoboka. Aho ngaho nyine ni hahandi bivugwa mu Byahishuwe 13 umurongo wa 16 kugeza kwa 18. Ugendo asoma havuga kubuza abantu amahwemo. Nta wari gutunda, nta wari kuvoma, nta wari kubaka, nta wari guhinga, nta wari gutashya, nta wari guhaha adafite uburenganzira bwa kabuyenge. Hanyuma ariko hakaza metreya ugomba kumugamburuza. Metreya uzamuvuguruza se, cyangwa se uzamutesha. Voilà, uzamutesha. Ariko ibi ngibi hakazamo n'icyo bita ngo ni abavejuru, cyangwa se nushaka kuvuge ibivejuru. Hari ibivejuru bibi byavumwe byangiye isi. Ushaka kubibona mu bindi biganiro bitandukanye bigenda bitambuka, bakubwira ibyo bivejuru uko bimeze, ariko bikubwira ibivejuru byangiza gusa ngo bibagirwe kukubwira ko hari n'ibivejuru noneho birusha ibyo ngibyo imbaraga. Kure nta n'ahantu binahuriye, haba hasigaye gusa approbation yawe. Kandi icyo nicyo ibivejuru bibi byashoboye, byabashije gucecekesha imbaraga ziri muri wowe zo guhindura cyangwa se zo kurema ibyo ushaka ko bibaho. Yego turabana b'umuremyi. Umuremyi abyara iki? Abyara abaremyi. Ntabwo ikigori kibyara ikijumba, cyangwa se ngo ihene ibyara intama, cyangwa intama ibyara ihene. Niba mu byaremwe buri kintu kirema icyo bisa cyangwa kikabyara icyo bisa, nuko n'umuremyi watubyaye nawe agomba kubyara abana bafite ubushobozi nk'ubwe. Bon, pas tellement. Ariko buriya biroroshye. Yesu yabwiye abantu bari bamukurikira avuga ngo mufite ukwemera kungana n'akabuto ka sinapi, mwabwira umusozi ngo imuka aho ngaho utewe uhave ujye hariya. Ukwemera kungana n'akabuto ka sinapi, reka mpite mbihuza n'umugani w'ikinyarwanda bavuga ngo impamvu ingana ururo. Mwarabyumvise mu ntambara zose zirwanwa hano ku isi, umuntu ufite impamvu niwe utsinda. Umuntu ufite impamvu niwe utsinda. Impamvu ingana ururo. Ibyo nibyo Yesu yavuze ngo ufite ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi, wabwira umusozi ngo imuka hano uterwe hariya. Ibintu rero bikwishyira hejuru, byakwishyize hejuru bikakumvisha ko ari byo Mana, bigomba kuvanwaho. Hagomba kubaho ikintu cyo kubiha umwanya, kubishyira mu mwanya bikwiriye kuba bijyamo, bikava mu mitima y'abantu, bikava mu mitima y'Abanyarwanda, bikava mu mitima y'Abanyafurika. Niyo mpamvu abagerageza kurwana ino ntambara bose abenshi bayitsindwa kubera iki?
urajya kurwanya umuntu ukajya kumurwanya ukoresheje imana yiremeye yakoze, ntabwo wamutsinda kandi yaramaze iwe yakoze imana. None iyo mana yakoze yateguye yatunganyije yashyize hariya, urashaka kumurwanya uyifashishije mana. Haleluya amen. Ntabwo naravuga rero ya 30 ngo mvuga amen 20, murumva nta butumwa bwiza ndi kuvuga. Cyo kibazo dufite kuko ntari navuga rero ya 30, kuko ntari navuga ko navuye ku butaka butagatifu bwa Israel. Ntabwo muremera, ariko ndaje mbere ku kuntu ubutaka bwo mu Rwanda ari bwo butagatifu. Ahubwo ubundi tugitangira ingara tukiyitangira yitwaga African Holy Land. Hanyuma turareba dusanga twipashije muremure, turavuga ngo nisubire mu kadomo, hanyuma itangira igare. Ingara Creative Arts Network ni African Holy Land mu ntangiriro 2017 nyitekereza ngira 2017, akubwo ni 2017 sinabanyishubije imbere cyane ra shobora kuba ari imbere yaho, ariko wumve ko nyitangira yari African Holy Land niko twayitaga. Ariko ndareba nsanga ntabwo turagera ku rwego rwa Afrika sinzi bwo wenda ni kwa kundi umuntu abaguma kugenda akabakaba ngo arebe ko yagerayo. Hanyuma tuyita ingara, bivuze kwaguka ukaba kinini, akantu gatoya kakaguka kakaba kakagara nyine. Hanyuma umuvandimwe aza kunsobanurira uburyo ingara ari nk'ihwa, donc ni ikibabi cy'umunyinya gihitamo guhinduka ihwa kugira ngo giproteje cya giti cy'umunyinya mu gihe cy'izuba ntikizume. Ubu nanjye hari benshi nabereye ihwa, ntimubibona se? Hari benshi nabereye ihwa bumva batakifite no kuba banyegereza ngo tuvugane, bumva ibintu mvuga swati ni birebire, ni byinshi, ni bigari, birarwanya leta. Mwarasaze mufite n'ikibazo gikomeye, ubu ndwanya leta. Hanyuma nabateguriye no munsi umuhungu umwe afite yitwa ngo ikidi watanze igitekerezo kuri YouTube, nakibonye ndaje ngusubize rwose, kandi ndashaka ko dukorana muri ubu buryo, ukajya wibutsa mugenzi wawe ukajya umubwira uti cya kiganiro cyaje kuko kugeza ubu navuga ko hari uburyo tutarimo twuba, hari uburyo wenda abantu babona ngiye mu byatsi bakajya ngo natanye, babona ngiye muri bya bindi nkunda kuvuga mu byo kunenga bakagira ngo natanye, ariko mba nenga mu buryo bwubaka. Hanyuma bigatuma nyine abantu bataba stable ngo bamenye donc audience ntigume hamwe. Ariko je pense que ababasha kubyumva bo turagumana, nubwo wenda nubwo abo tugumana ari bakeya, abandi benshi bari bigirira ubwoba bakigendera, abandi se sinzi, ntabwo nzi ukuntu nabyita nyine tu. Ubwo rero nyine bababaza ibibazo kandi birumvikana ko bagomba kubibaza, kandi nyine mwese cyane abari hejuru ya 45 mumfashe dusenge, byanyura mu nzozi, byanyura mu gitabo uzasoma, byanyura he tubone ubuyobozi kuri kino kintu. Siko bimeze se? Mbizane byose mbirundanga ibyo nzi se ntabishobora, nta nubwo nabibona. Reka nshaka no kubibarundaho bigahita nk'ibitabayeho, nk'ibitavuzwe. Murabona ko ikiganiro kimwe kugira ngo kizabone 1K ari ikibazo. Mumfashe nyine mu ntera inkunga. Nubona nk'umuntu mukuru ushaka kuba yarabyirutse icyo gihe, cyangwa se icyo gihe wari mukuru washoboraga gusoma ibinyamakuru, washoboraga kumva radio, washoboraga se kuba icyo gihe yari ari mu idini, wenda akaba ariho ibyo bintu byavugiwe mu kiliziya se, baze batwibutse
batwibutse kuko bano bantu ukuntu badusenyera umurage bikanaborohera nuko hatabaho imishyikirano hagati ya generasiyo zombi. Nk'ubu ngubu ibintu ndimo kuvuga ugasanga umwana wanjye ntashaka no kubyumva, none se ninkomeza kuvuga umwana wanjye adashaka kunyumva urumva bizava mu gihe cy'abiru nyogokuruza wanjye yajyaga bimbwira, ni ukuvuga ngo ntibandikaga ariko barabihererekanyaga, umubyeyi ku mwana, umubyeyi ku mwana, umubyeyi ku mwana, ugasanga none njye ndimo ndafata utuntu turi navuga se gute, ubwo urumva ise wa nyogokuru niba ari we wari umwiru, ise wa nyogokuruza niba ari we wari umwiru, iby'ubwiru bikarimburwa bikivanwaho bikagira gute, ayo mabanga yose yajyanye nabo. Umukecuru wanjye nyogokuruza wenda nkurikije ukuntu abakobwa icyo gihe bafatwaga, ibyo yafashe ni duke twa tundi tw'inyuma, ku buryo hari n'igihe nshaka kuvuga ibintu gutya uwitwa ngo ni nyogokuru cyangwa se umukobwa we ukumva ntabyo azi, bitewe n'iki yabaga yagiye gushugurika gushakisha kugira ngo abana barye, njye akaba ari njye usigara ndimo kugenda nshorogotora uwo mukecuru umubwira utugambo bimwe by'abana n'abakecuru, murabizi ukuntu abakecuru barondogora, ku buryo nshobora kubivuga akavuga ibi bintu se koko buriya barabiganiriye koko. Ni ikibazo nyine, ni ikibazo ariko bizakemuka kuko nibura muri Afurika turacyafite wa muco w'abana bashobora kurerwa na ba nyirakuru. Ahangaha rero njye harananshimisha cyane kuko usanga abantu bavuga bati abana barezwe na nyirakuru cyo ari ikibazo, cyangwa se hanze ho ntibinakunda kuko usanga abakecuru bahita babajyana muri maison de repos, hanyuma abana bato bagahita babashyira muri crèche. Iriya nayo ni systeme yo gutandukanya abantu, umwana ntazigera amenya ibyo sekuru yatekerezaga, cyakora wenda bo barabigira bakanandika n'iki bakagira ukuntu babiyobora, ariko nyine biba birimo na manipulation nyinshi cyane. Yes, hano rero no kuvuga ngo hazamo nitugenda dushaka kumenya icyo kintu, nidushaka kugenda tumenya icyo kintu no kwikinjiramo no kukimenya neza nyine, tuzamenya impamvu mu Rwanda. Donc u Rwanda ni iki, u Rwanda ni iki, ni ibintu byiza cyane, ni ibintu ntangira gutekereza nkumva bimeze nkaho neza kumwe barokore bavuga ngo bagiye mu mwuka. Hano nakoze consultation, urumva nakoze consultation y'ibisobanuro by'u Rwanda. What is Rwanda? Kuko abantu benshi nyine bumva Rwanda bakumva ni ikintu kirangaho nyine cyiswe gutyo batazi wenda, cyangwa se bakavuga bakajya kure bakavuga ati Rwanda bivuga kwanda cyangwa se kwaguka, ariko kano kantu ngiye kuvuga kari bwumvwe cyane n'abantu bitwa abadivantiste bakoresha ikintu cyitwa numerologie, nibo ba mbere nayumvanyeho. Numerologie bayikoresha bagaragaza uburyo ngo papa ari we nyamaswa yavuzwe mu byahishuwe, bakayikoresha ariko bakajya mu cyane muri ziriya nyuguti z'ikilatini z'ikiromani z'ikilatini sinibuka neza, ni nk'ibyo ngibyo birango bya Victoria Filii Dei, ibintu batubwiraga muri za 1995 na 96 aho ngaho abantu bahumirije. Aha rero ahangaha nyine ubasha gusobanukirwa u Rwanda ni iki, nako nyine hamwe n'abadive bagenda bakwereka nyine utwo tuntu, bakakwerekana. Hari umusaza wajyaga ava mu majyepfo tukiba mu bintu byitwa ubwirukirimbuzo, umusaza nawe yigeze kumbwira utuntu numva turakaze, anyeretse imirongo nk'itatu muri 253, ndavuga nti nkuye ingofero 253 niba ari 57 zitandukanye nizo mufite ubu ngubu, ibyo mujye mubimenya. Cya kabiri, ibitabo byose bagombaga kubaha barabibimye, byagombaga kubaha ubumenyi bwa ngombwa kugira ngo musoke muri Babylon ikomeye, nabyo barabibimye. Arakoze cyane, nagira ngo ubwo butumwa nabwo mu bwumve mubukeneye.
Yes, hanyuma hari ibyo bita réduction théosophique muri numérologie nyine, hamwe ukora imibare. Bon, reka mbisobanure gutya kuko njye sindi mwarimu, ntabwo nize kwigisha. Ubundi habaho ibyo bita methodology kugira ngo ubashe kwigisha ikintu. Kumenya ibintu ni kimwe, sibyo? Kumenya kubyigisha nabyo ni ikindi. Muzaye mumbabarira, niyo mpamvu banyango nyine ibintu byorohe. Nababwiraga ko abadventiste bazanye ibintu byo kugaragaza nyine uburyo papa ari 666 bakoresheje imibare ihuzwa n'inyuguti z'abaromani n'ibindi. Aho ngaho rero tuhahereye cyangwa se nibwo tutahahera, ni urugero nabahaga nyine bw'ibintu bijyanye na numérologie n'ukuntu ikoreshwa. Buri zina kuri ino si cyangwa se buri kintu kigiye gifite numérologie yacyo, aho bafata inyuguti buri yose bakayiha umubare. Mu mibare dufite kuva kuri 1 kugeza ku 9. Ubwo A iraba 1, B ibe 2, C ibe 3, D ibe 4, E ibe 5, F ni 6, G ni 7, H ni 8, I ni 9, ugahita wongera ugatangira. Ntabwo ukomeza ngo ugire 20 na kangahe. Gutyo rero ubwo bituma inyuguti zihagarariye rimwe ni A na J na S, AJS. Hanyuma inyuguti zihagarariye kabiri ni B, K na U, B, K na T. B, K na T. Ndakoresha ngiye igifaransa. Inyuguti zihagarariye gatatu ni C na L na V. Inyuguti zihagarariye kane ni D na M na W. Izihagarariye gatanu ni E, N, W. Bifata ubyikorere nawe. Fata inyuguti kuva kuri A kugeza kuri H uzihe numero. Kuva kuri A kugeza kuri I, kuva kuri A kugeza kuri I zihe numero. Noneho wongera utangire kuva kuri J kugeza kuri R, kuva kuri J kugeza kuri R. Rega n'indimi zisigaye zitugora kubera nyine namwe murabizi kuvanga igifaransa n'icyongereza byaraducanze, ubwo nyine ni umucanganyiko. Hanyuma kuva kuri S kugeza kuri Z nazo ziho umubare, byo biragarukira ku 8. Nurangiza buri nyuguti igize Rwanda uyihe umubare wayo. Buri nyuguti igize Rwanda urayiha umubare wayo. Ubwo R iraba 9. R iraba 9, W ibe 5, A ibe 1, N ibe 5, D ibe 4, hanyuma A ihera iraba 1. Urahita ubona bihwanye n'umubare 25. Noneho muri ya indi réduction théosophique uvuga ngo ugomba gukora ku buryo imibare yose ubonye uyiteranya nayo kugeza ubonyemo umubarwa umwe, icyo bita mayita mu iki un chiffre, kugeza ubwo ubonye un chiffre. Chiffre y'u Rwanda rero ni 7 ukoresheje nyine ubwo buryo ndi kukubwira. Cyo ni kimwe. 7 isobanura iki? Ubwo tuzayigarukaho ko ndabona kamera yatangiye kunkoroga. Kigali iyo yigiyeho rero sasa, K ihagarariwe na 2, 9. Bino bintu reka mbembiretse. Wewe nugenda ukareba, sinzi ahantu mbonye ko nibeshye. Hari ahantu mbonye ko nakoze ibintu bitari byo. Nibyo? K ihagarariwe na 2, I ihagarariwe ni 9, J ihagarariwe na 7, A ihagarariwe na 1, L ihagarariwe na 3, hanyuma I ya nyuma nayo ikahagararirwa ni 9. Byose babiteranya bikaba 31. 31 nawe wateranya 3 kuri 1 bikabyara 4. 4 bisobanuye iki? Nabyo tuzabigaruke. Ubwo mbanyango ngende mbatera amatsiko ndeke ko ibiganiro mwagaruka kubireba. Hanyuma ubwo ndasuza n'umuvandimwe witwa Randa nyine. Rwanda ukuyemo W
uhita ubona randa. Kuranda ni iki? Hanyuma wakuraho ra na wa zibanza ugahita ubona anda. Kwanda ni iki? Hanyuma noneho akandi kantu, fatira iryo zina Rwanda uricurike, urahita ubona ndarwa. Ndarwa, aho Imana irara. Ndarwa. Ni byinshi, amabanga yihishemo hano ni menshi. Hanyuma wenda ubushize navuze nanone ku kindi kintu, iteru ni uburyo abanyarwanda bakoreshaga bahimba amazina nk'ijambo. Wenda tuvuge iyo bavuze ngo igitubura abana, murakizi nawe uko cyitwa mu Kinyarwanda, si byose? Iyo bavuze ngo imboroza abageni, murabizi uko yitwa mu Kinyarwanda, sibyo? Iyo bavuze ngo umuhungu, ubundi umuhungu bivuga umuhungu. Iteruriro. Ubundi umugezi wa Nili witwa iteruriro. Abanyarwanda bari barawise iteruriro Nili. Babandi bakunda kuvuga ngo u Rwanda ngo twatangiye mu 1991, ngo Burundi ngo mbese bakavuga ibintu byanditswe biyobowe na Kiliziya Gatolika, Kiliziya Ntagatifu ya Roma, mu rwego rwo gukata. Nuko wasanga abantu babiri barahinze intoki, cyangwa se wenda waza ugasanga umuntu yarahinze urutoki, noneho kubera kurakajwe nuko ibitoki bye bigiye kwana, ugahita ugenda insina zukazikata kugira ngo we n'umuturanyi we ugiye gutangira guhinga ibitoki iby'umuturanyi bizere mbe. Uyu munsi abantu benshi bazi yuko umurage w'abanyaburayi w'abagiriki ari wo mukuru ku Afrika. Ntabwo ariko bimeze. Afrika ni ya mbere y'ibyo ngibyo byose, ni nayo yabyaye ibyo ngibyo byose. Ariko noneho uburyo bayipunjemo wabibona mu bitabo bitandukanye. Hari nk'icyitwa ngo ni The Stolen Legacy, ngiye nasomye gusa ako bita resume summary yacyo. Ni igitabo cy'uwitwa George J.M. James, kigura amayero 18 yonyine, wagishaka. Avugamo ibintu byinshi cyane. Avugamo ko les véritables auteurs de la philosophie grecque n'étaient pas les Grecs mais les peuples africains égyptiens. Ati mu by'ukuri abahimbye iriya filosofiya bagira ikimwirirwa mwiga, ubwo baraza bakakuga ngo umuganga ngo chef de la médecine, ngo patron de la médecine, bagahita bakubwira undi muntu ngo w'umugiriki kandi ari hano muri Afrika. Byatumye rero isi yose yibagirwa burundu uruhare rw'umugabane wa Afrika mu iterambere ryayo, cyangwa se muri cyo bituma umunyakwita ngo ni civilisation. Ubundi mu by'ukuri biriya bintu byose ubona ama filosofiya, ama medicine, biki bikomoka hano, chimie. Ibingibi kandi ntabwo byahereye aho ngaho, ntabwo byahereye mu kwibagirwa gusa uruhare rwa Afrika mu iterambere ry'isi, ahubwo byatumye havuka n'urwango abantu bose bagirira umunyafrika cyangwa se umuntu w'uruhu rwirabura. Umuntu w'uruhu rwirabura aranzwe ku isi agakorerwa ibintu bibi cyane, isi irebera gutya. Iki gitabo rero kugira ngo mbashe kubona iyo resume mu Gifaransa, byakozwe n'uwitwa Etombe Iteru n'uwitwa Iteru Egowe. Abangaba akaba ari abigishwa b'icyitwa Afrika Maat. Tuzayigarukaho murebe ukuntu twishwe urubozo, twishwe duhagaze. Hanyuma abangaba bafite icyo bita Kwanza ni iminsi wasanisha n'umuganura wo mu Rwanda, aho bahura bagasangira imbuto zeze mbere. Hanyuma nyine abanyafrika nyine bagasangira n'abadiaspora bayo, bishimira iraba ryayo. Iraba buriya nabyita ngo ikime, iraba nabyisiraba cyangwa se nyogokuru yajyaga avuga iraba ashaka kuvuga ubwenge umuntu afite. Bishimira ubwenge bwa Afrika, bishimira uwo murage, bishimira iyo heritage, bishimira iyo genie.
bishimira iryo sumbwe, niba nabyita isumbwe kuko abanyaburayi nabo barabizi, n'abandi moko nabo barabizi, kumwirabura aramutse agize azamutse hejuru byaba ibindi ni nabyo bo bihise imperuka. Iteru Egowe rero akaba ari chroniqueur pour le site internet panafricain La Mirada, akaba avuga kandi ko ari umwigishwa wa Cheikh Anta Diop na Molefi Kente Asante. Abangaba akaba ari aba panafricaniste nyine, haba harimo n'aba egyptologue n'ibindi, ariko nukuvuga ngo bariya nyine biga ibijyanye n'ubumenyi bwa Misiri ya kera rero. Iyo ugeze mu bihugu byinshi byo muri Afurika nyine uhasanga buri bose bafite icyo umuntu yakwita legende na mythe, bifite icyo bivuga ku itangira ry'ubuzima ku isi. Iyo bavuga ku itangira ry'ubuzima ku isi rero, ni bamwe nyine bemera ibijya gusa nk'ibya Bibiliya, abandi bakagira legende zabo cyangwa se ibyo bita ibitekerezo. Hanyuma ariko hano mu Rwanda ho ibihari, nimubimenya n'amakimbirane yose mufitanye muzayahagarika. N'amakimbirane yose mufitanye, nta nubwo uzongera kureba umuntu mugenzi wawe ngo utangire kumurebera ku mazuru cyangwa ku burebure bwe, cyangwa ngo utangire kumurebera ku maso n'uburyo yikaraga mu bihene. Uzamenya yuko burya duhumeka umwuka umwe. Ibi rero ibingibi ntabwo bishobora gushimisha amatsi ibihugu, ntibibaho. Ntabwo bishobora gushimisha amatsi ibihugu ngo yumve ko wabimenye, ko wasobanukiwe icyo upfana na mwene wanyu. Ntabwo ashaka kumva ko Umugande n'Umurundi bamenye icyo bapfana, Umurundi n'Umunyarwanda bamenye icyo bapfana, Umukongomani n'Umutanzania bamenye icyo bapfana, Umunyagana n'Umunyanigeriya ngo bamenye icyo bapfana. Nta nubwo bashaka ko tumenye icyo dupfana n'Abahinde. Les Indiens, kuko Abahinde kugeza uyu munsi unamubwiye yuko afite inkomoko muri Afurika, ko ari mwene Kushi, murabipfa. Ariko ntabwo ari we, benshi nta nubwo banabizi, ntabwo babizi. Naho ugenda nakomezaga kugenda rero ndeba nyine ya mibare nyine bya bindi nakoze nyine ndimo gukora nawe wakora. Iteru umugezi wa Nili, abandi baraje ngo baje barya intobo bagira ngo ni intoryi. Icyo kintu se ntabwo mukizi. Baje barya intobo we, ukajya bafata intobo bagahekenya bagira ngo ni intoryi. Aba baraje niba barumvise kuvuga ngo iteruriro Nili ari birebire, bahita babikatamo umugezi bawita Nile gusa. Ibyo rero ubundi ni ukuvuga ngo abahanga muri panafricanisme nayo isa nkaho umuntu yavuga ko icibwa intege ni iki? Abanyafrika ntabwo twamenyereye ikintu cyo gutera inkunga ibintu byacu ngo tubizamure tubishyire hejuru. Abanyaburayi iyo umuntu ashushanyije ishusho akayita Yezu, ibi tuzabigarukaho nabyo. Yashanyije ishusho bakayita Yezu, barayifata bakayishyira hariya bakayihayagiza, bagatangira no gutanga amaturo. Usibye ko hagiye hazamo n'ibintu bibi cyane byo gucuruza indulgence no kwica abantu babambara ibyabo n'iki, ibyo sinabishyigikira. Ariko ku myaka tugezeho mwakagombye kuba mushyigikira buno butumwa kugira ngo tubugeze kure. Nibiba ngombwa ne kubuvuga gusa mu Kinyarwanda, mbuvuge no mu zindi ndimi n'abandi bantu babyumve. Yes, angara no nageze kuri Gasabo, nkoze ya system nabakubiraga mu kanya nsangayo iratanga umugabo w'Icyenda urakizi icyo bisobanura. Kane byoroheje, reka mbabwiye ko ari inkuta enye. Kigali hagarariye inkuta enye, donc kane cyangwa se uvuge imfuruka enye z'isi. Karindwi yo nicyuzuye mu maso y'Imana, birumvikana ko musanzwe mukizi. Hanyuma Burundi rero, Burundi ni inyuguti, ni umubare w'8. Nshuti zanjye 8 muzi icyo bisobanuye? Nawe ugenda ugishakisha. Hanyuma ubwo sinagarukiye aho ngaho gusa, nagiye njya no mu bihugu duturanye nsanga Uganda ihagarariwe na 3. Ejo bundi nibwo barimo kuvuga ko hari abantu barimo kujya impaka nyine sinibuka neza ayo bavuga ngo Uganda nta mpunzi igira. Kibaze
birashoboka ko na Tanzania ari uko. Tanzania yo ni 5, hanyuma Kongo ni 9 nayo. Kongo ni 9, nari nabishyize no mu kantu k'akazudi kari hehe. Rwanda hagati, hanyuma mu burasirazuba 5, mu burasirazuba 5, mu burengerazuba 9, mu majyaruguru 3, mu majyepfo 8. Ibyo bintu bifite icyo bivuze. Ntabwo biba ari ibintu ari abantu bavuga ati buriya mwisanzure ibintu byose bise conditionnel. Aho ni hamwe nanjye hari byo nemera ko biri conditionnel bibaho ku mpamvu. Hanyuma abandi bakavuga ati oya ibintu byose ni impanuka. Nta kintu na kimwe cy'impanuka gihari. Ndagira ngo nkikubwire, ndagira ngo ubwire ko nawe ubwawe aho ngaho uri ntabwo uri impanuka. Tu n'es pas un accident. Ntabwo uri impanuka, hari icyatumye ubaho. Hanyuma nisabira abantu bari muri US cyane cyane bafite abashuti babo babirabura b'abanyamerika, mujye mubegera, bari ibintu byinshi nabo bafite. Kuko ababashe gukomeza gukurikirana uyu murage nubwo bagiye bashorwamo ibiyobyabwenge, bagashorwamo intwaro, bakabuzwa amashuri, bagashyirwa mu masite yabo y'abakene kugira ngo za bidonville batuyemo zibe nkene, donc ntibazagira igitekerezo kizima. Ariko harimo bamwe bakangutse. Iyo ubona Rihanna yambaye ank ntago ari ikintu cyoroshye. Hari abambwiye ngo se ngo iyo niyo Mana tugiye kujya dusenga. Ank nayo tuzayigaruka. Ank nayo tuzayigaruka. Tera inkunga uru rubuga ndagusabye, ndakwinginze, shyiraho igitekerezo cyawe kuri no nkuru. Gira icyo tubwira mu byo wibuka nawe wumva birimo kugenda bikugaruka muri memoire mu byo navuze, akaba ari cyo byakwibukije. Gira icyo tubwira. Hanyuma navuga ngo kora share kino kiganiro, gifate ugihe undi muntu ushobora kubashishikazwa n'ibintu nk'ibi ngibi. Kimuhe mubwira uti dore reba uno mu mama. Hanyuma mukore like. Hanyuma abafite ubufasha buri emotionnel, kunsuhuza, kunganiriza, kumvugisha, kugira icyo ukora, nimero irahari. Ntimukambwire ngo mwarayibuze. Ni 0788350667 kamvugisha cyangwa ukanyoherereza SMS. Hanyuma ubwo butaha ikiganiro gikurikiraho turaza kuba tuhera kuri ba buvuzi dukora. Hari abifuje kongera kumenya byinshi kuri kombucha, nzayibabwira neza cyane nemye kuko nzi ko ari ikintu cyiza cyane. Reka tubashimire cyane mwese abari hano, abari no hirya no hino, nabo tutakiri kumwe muri ubuzima ariko turi kumwe mu mwuka. Mwese dufatanyirize hamwe tugarure gakondo yacu mu murongo wayo, ubundi igisubizo kizakiza isi kivuguti umutuzakiza isi uvugutirwa hano mu Rwanda. Ciao ciao.